akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarahabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Nitwa Nzungu Gadi, ndi umubwirizabutumwa w'umugorozi wemera n'ivugurura. Ni ukuvuga ngo gushyira amahame y'Imana ahagaragara kandi nawe akagira icyo akumarira ntiwigisha abandi ngo ureke kwiyigisha. Tugiye kwigana ibirebana n'amagara y'abantu ariko dushingiye ku rugingo gusa, organe rwitwa umutima. Reka dusenge. Data wa twese turagushimye uduhaye uyu mwanya nawo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugusabye kutuba hafi ngo ibyo ubona bikwiriye twebwe abavuga n'ababwirwa ubiduhere mu izina rya Yesu, amen. Muri Bibiliya hategeka inama nyinshi cyane ariko n'ubuzima nabwo bubamo. Mu mbuto z'umwuka naho habamo icyo bita kwirinda. Mu bukristo hirya yo kugira hirya habanza kwizera, kugira neza, hagakurikiraho kumenya ndetse hagakurikiraho kwirinda. Iri jambo kwirinda, umunyezaburi we yaravuze ati mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindi bo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Tukibagirwa ibyiza yakugiriye byose. Zaburi 103 umurongo wa 1 n'uwa 2. Umutima ni urugingo. Uru rugingo ruba ibumoso. Uko umuntu ahagaze muramureba asa n'usatuyemo kabiri uhereye mu muhogo, yarangiza ukamanura ukageza hagati y'amaguru, bisa naho hari igipande kimwe cy'ibumoso n'icy'iburyo. Aha haringaniye mu ibere harimo inyama iteretse hagati y'imitsi yonyine ubwayo gusa, iruhande rw'umuhogo hejuru y'igifu, ndetse igarurwa n'igihaha. Iyi nyama murabona ko ifite ibyumba bigari bine binini. Harimo imitsi isohoka isa n'iringaniye mu maboko, hari indi yombi, hari indi nayo isohoka iringaniye ijya mu nda. Byonyine ubwabyo gusa umwijima usa n'uteretse usohotswemo n'amatiyo menshi. Ibi byumba bine bishinzwe kwakira umwuka uvuye, amaraso avuye mu mubiri, yarangiza bikayoza, yarangiza ayamaze kuva mu mubiri akaza aremereye, hakanyuramo akantu bita valve kari mu ntango ya buri cyumba kabereyeho kuvuruga, noneho kayavuruga koroha, akandi kakayavanga, akandi kakayungurura akatandukanya amabi n'ameza, yarangiza ikindi kasohokeramo agasubira mu mubiri. Uru rugingo rugira amategeko. Uru rugingo rugira ibyo rukunda rukagira n'ibyo rwanga. Rukunda amazi d'abord kugira ngo amaraso aza ariko adafite ubushyuhe bwinshi, kandi amaraso aze ataremereye, kandi amaraso aze agenda ku rugero rwiza. Bituma umutima ukunda amazi. Niyo mpamvu kubazi ingingo, kuko igihaha ari nacyo kigenewe kuyoza umwuka ngo kiwukuremo umwuka mubi, gisigaze oxygene yonyine. Burya ibibitse mu two bita alvéole, ni utuntu tumeze nk'inzabibu tuba mu gihaha. Iyo turwaye tukabika byara umwuka bigahinduka amazi, ubwo umuntu arwaye ibyo bita prelezi, yarangiza tuba tugomba
kureba ngo umutima ugomba gukora nabi bitewe n'igihaha kirwaye. Umutima ushobora gukora nabi bitewe n'ibyo bita tension élevée, ubwenge bwawe ukaba bwapanitse bwabaye traumatize. Umutima ushobora gukora nabi bitewe n'umunyu mwinshi wagezemo, yarangiza amazi yakayakunda kwibumbira hamwe bitewe n'uwo munyu. Umutima ushobora gukora nabi bitewe n'amavuta menshi yabaye mu maraso, noneho uko atembera mu mitsi akajya agenda hasigamo ikintu kimeze nk'urubobi cy'urwugara, yarangiza ubona uyu mutsi ukabona wabaye nka tuyo yagezemwo icyondo, yarangiza amaraso akagira icyo bita pression cyangwa se ibyo bita haute tension, ari byo abandi benshi cyane bita pressure, ari cyo bita abandi bita hypertension, bitewe nuko igihe amaraso amanuka atya ajya mu mitsi asanga inda yabaye ntoya, yarangiza ayo maraso agahura n'ikibazo cyo kutihuta bihagije kandi atari busubire mu mutima, yarangiza hakabaho icyo bita pression arterielle cyangwa se haute tension cyangwa se hypertension. Iyo agiye atyo byongera ubwabyo gusa burya umuntu aba arwaye. Wabwirwa n'iki se? Ubwo cyo ni kimwe. Amaraso ashobora kugera hasi mu mubiri yagiye akennye, atagira ibintu bita proteine zihagije, noneho mu kuzamuka kwayo akazana intege nke. Uko azamuka yarangiza akselera ngo azamuka ave mu birenge, azamuka uyu musozi witwa amaguru, yarangiza azagere mu mutwe akagendana intege nke nk'imodoka idafite za vitesse zihagije cyangwa se moteri ikomeye. Noneho bigatuma aya maraso azamuka gato cyane, buri gihe agakunda kurangwa nuko ingingo zibyimba, yarangiza bitewe nuko yahatinze akashobora kuhakonjera, ashobora no guhinduka amazi, ari nazo ntandaro wenda kubwo kubura proteine cyangwa impyiko zakoze nabi, yarangiza umuntu akagira izo bita wedeme. Yarangiza ibyo nacyo ni ikindi gishobora gutuma umuntu agira ikibazo cy'umutima. Ariko umuntu akwiriye guhora yigenzura, ni ryari wakeka ko ufite umutima cyangwa se ufite ikibazo ku rugingo rwitwa umutima. Uyu mutima uvuzwa hano ntabwo ari uwo bita ame muri Bibiliya, kuko uwo ame ishinzwe ibirebana n'iby'umwuka, ariko iyi kere ni pompe ibereyeho gusunika amaraso ngo atunge umubiri. Muri uyu mubiri iyo umutima wakoze nabi ubibwirwa n'ibi bintu bikurikira. Umuntu yiyuhagira mu maso atya, amaraso akaba menshi mu kanwa. Ubwo icyo gihe umutima nta cyizere ubufitiwe. Ushobora kumva injereri mu matwi, icyo nacyo ubwo umutima wawe nta cyizere ubifitiwe. Ushobora kumva hano hejuru mu gihorihori cyawe haka umuriro, umutima wawe uba ufite ikibazo. Ushobora kumva wiseguye akaboko k'ibumoso kakaruha vuba, kakazamwo ibinyamuntoke kakaruha vuba, byongera ubwabyo gusa, cyangwa kakanababara ukumva gasa n'akahagutse. Umutima wawe ntabwo uba wizewe neza. Noneho ushobora no kumva byongera ubwabyo gusa wagwaye ibikanu, byonyine ubwabyo gusa, ubwo ikibazo cy'umutima ntabwo kiba cyizewe. Ushobora kugenda ukaruha uhereye mu mavi ujyana hasi ukumva nta mbaraga, yarangiza ubwo nabwo umutima ntabwo uba wizewe. Noneho kugira ngo ubizirikane, hari igihe umuntu agira ikintu cy'icyoba, yarangiza iyo cyoba cyonyine ubwacyo gusa, umutima nabwo ntabwo uba wizewe. Iyo wumva uri wenyine ukumva warya vuba vuba, ukumva warya bwangu, umutima ntabwo uba wizewe. Yarangiza ntugarukiraho gusa, hari abantu kano kaboko k'iburyo gafate ngaho kanyuze munsi y'ukuboko kw'ibumoso, yarangiza aho mu rushyi rw'ukuboko ahantu usohorera uranyura, urafata ku kigufa bita omoplate. Iyo ukunda gushimaho ku nyusirizo y'icyo kigufa, aho hakurya honyine ubwaho gusa, nta ruheri ruhari, ubwo umutima uba ukubwiye ngo hariho ikitagenda neza. Yarangiza iyo ujya kubyuka mu gitondo ukumva byakunaniye, nta bitotsi ariko usa n'ufite ibitotsi, kubyuka byanze, uri kwiruhutsa buri kanya, ufite ubute bwinshi, umutima nta cyizere uba ufitiwe. Kubw'ibyo rero gabanya amavuta,
cyo ni kimwe. Gabanya umunyu, cyo ni cya kabiri. Gatatu, ukunda kunywa amazi, usinzira ku gihe, urya ibyo kurya by'imboga, kurya imbuto, ariko niba waramaze kubirwara, fata onyo, ufate indimu, bikatakate neza, yaba ari ukubirapa, yaba ari ukubisya na mixer cyangwa icyo bita blender, yarangiza maze ushyireho akayiko k'ubuki. Ubuki bwiza burya bugira B ya 8 na B ya 9, bituma umutima w'umuntu utuza, hakabamo n'akantu bita diastase. Ubuki bwo nibwo mvuga. Yarangiza iyo butatetswe cyangwa bushyirwe mu kintu gishyushye, ari ubuki bwuzuye bwiza butavangiwe, ako bita diastase, niko konyine gatera umuntu gusinzira neza. Noneho kubw'ibyo B ya 9 ituma umutima ugira ritme, ariko zidasimbagurika, zitazazanirwa, zitahagarara, zidafite ubutendwe. Muri magufi umutima wawe ukajya kwakira, ntihagire igikerego, bigatuma umutima wawe utera neza. Kubw'ibyo rero, iyo ufashe ya onyo, irakungahaye mu gukura amavuta mu ruhu, mu mutsi, ugafata indimu, yagura imitsi kuko irinda ibyo bita sclerose. Yarangiza noneho byonyine ubwabyo gusa, ugashyiraho bwa buki butera wa mutima gutera neza, ugashyiraho amavuta ya erayo abereyeho guhanagura cholesterol, yarangiza mu mitsi, mu gifu, mu mara, mu mpyiko. Yarangiza aka gasaradi ukariye, uretse gukiza umutima wonyine ubwawo gusa, ahubwo ubuvuye na rubaga impande, kuko imitsi uba wayivuye. Uretse n'ibyo gusa, ya mihore yahoraga inaniwe irazibuka ikagira imbaraga, kuko calcium iba yinjira neza cyane, kuko nayo burya calcium iri mu bintu bituma umuntu amererwa neza, iri mu bintu bituma umutima utera neza, iri mu bintu bituma umuntu asinzira neza, iri mu bintu bituma umuntu agira ibyo bita bien-être. Noneho akaba rero calcium nayo ifite uruhare runini cyane. Ibyo bintu nabyo na calcium nayo tuba dukeneye ibimera, kuko ibaye ikomoka ku nyamaswa, ishobora kugenda iremereye cyane, ikazatera ibintu bita calcule. Yarangiza mu mpyiko uko inyuramo cyane ari nyinshi cyane, ikazarema amabuye, ibyo bita rethiase renale. Yarangiza niho umumva abantu baremezemo amabuye, ubwo mu magi, mu mata, mu nyama, akaba calcium yabyo cyane cyane ko igihangana na proteine. Buriho proteine zayo zishobora kumara calcium, cyangwa calcium nyinshi igatera amabuye, yarangiza mu mubiri w'umuntu. Rero kubw'ibyo niyo mpamvu rimwe na rimwe bakubwira bati aka gasarade ugakoresha 4 mu cyumweru, ukwezi uzaba wigiriye neza. Ariko nubwo twavugaga ibyo, hari igihe iyo uvuga ibintu uba ubivuga ubizi, ubisobanukiwe, uzi n'amahirwe yabyo, ariko onyo reka tubarangirize icyo yaba kora kindi mu mubiri w'umuntu. Mu gitabo bita Délices de Potager haranditse ngo l'oignon est laxatif, irazibura, ituma umuntu yituma neza, ubwo ivura za constipation byonyine ubwabyo gusa. Kindi gitabo bita Délices de Potager page 396 haravuze ngo désinfectant, iyo umuntu abwira indwara z'ibyuririzi, onyo irabivura. Bactériostatique, yarangiza bakteri zawe, imbuto z'indwara zirimo irazivura. Surtout diurétique, cyane cyane mu nzira zo kwihagarika. Stimule la digestion, ituma imyanya igogora ikora neza. Favorise le sommeil, onyo burya ntabwo ari yo kurya gusa ngo byoshye ibyo kurya, ahubwo itera gusinzira neza. Combat l'anémie, ituma amaraso ashobora kwiyongera akirema, yarangiza ubutare bukaba bwinshi, fer ikaba nyinshi, vitamine C ikaba nyinshi. Noneho kuyati aide les personnes surmenées et les rhumatisants, ifasha abantu bose baguye agacuho, ubwo abantu bananiwe, hirya ya fatigue burya haba surmenage. Noneho iyo umuntu ananiwe, hirya habaho gugacuho, nyuma bikazabyara byo bita stress. Yarangiza onyoro iragufasha, yarangiza ukaruhuka ugasinzira neza, yarangiza ndetse n'abantu barwaye rubaga impande. L'oignon contient une substance appelée glycokinine apparence à l'insuline, yarangiza iyo bita glycokinine iba muri onyo isa n'iyivanga, yarangiza bigatuma insuline zibaho. Niyo mpamvu ikenewe ku bantu barwara diabete. Donc en fait d'un choix de choix pour les diabétiques, nicyo gituma onyo burya ibarirwa mu byo kurya by'abagwara diabete. Yarangiza ngo bafashe kubongera insuline ya yindi
ya indi pancreas yananiwe kurema. Reka rero tubifurize kumenya neza ngo umutima ufite ibyumba bine, yarangiza umutima wakira amaraso, umutima wohereza amaraso mu mubiri, umutima ushobora kugubwa nabi bitewe n'amavuta cyangwa umunyu cyangwa kutanywa amazi, ariko ongera wibuke ko iyo amaraso ari gusohoka igihana cyo kiba cyateze, yarangiza agafata oxygene kikavanga n'amaraso amaze koga, yarangiza akabona gatukura neza, yarangiza umutima wawe ukagaburira ingingo zawe witwa pompe. Rero uzawufate neza, yusinzira ku gihe, yawiyuhagira, yugira amahoro, yuseka kuko abaseka inshuro 14 mu munsi bihwanye mu masaha 16 nibura akabasetse inshuro 14, yarangiza 14 zikaba zigizwe n'iminota 15. Aba bantu bagira ibyo bita bien-être, bakunda kwibuka, basinzira neza, basaza neza, amagufa yabo ntakunda kurwara, yarangiza imitsi yabo ihorana itoto, iminkanyari bamike, guseka nabyo ni byiza. Niyo mpamvu bivuze ngo kwishima ni imbuto y'umwuka. Imana ibane namwe mu izina rya Yesu. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, buwembura imitima yari yarahabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, ivugurura iyo rigeze mu mutima, biga ibyaha byari byibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka misha, hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.